Nyirarunyo uranana icyo Uya ariko muzeto Dore utumaga niyo ndwara yawe nyikemanga Na ubu mura ariko nzara Nubunebwe urukorora Uya muzeto cyo Iyo se pusibuye cyo nakora kujya ngo wishime. Anna nubatekereza gucyo. Take your time no rush nta kibazo na kimenyi ari cyatuma utekereza gucyo. I love you more. Mindi nyine. Ubuza gusubiramo subiramo. Subiramo ibintu uvuze. Ni prank one. Akuzahora umindura icyo ushije kugeza cyari. Ninde twavuganaga. Ni wose ariko ndiye ari kunyereka iki? Si muri kamera se? Ah, come on. Ndakwiyamye mpaka. Eh, nese kugize seri. Tabigira seri se. Nese ndi twavuga. Urera ngo umpindura inzanga mu byo abona kugenda byumvise. Uburaya bwawe ndaburambye. Bya muri call uri kubona monde. Come on. Ntabwo ugira brages? Brages ndiye nyine. Ntabwo uzi kuganira. Nganira nande? Nange. Umva rero nkubwiye. Ndambi kuno wirugumindira igicucu n'ukuntu wambi mfata ngaho nta numkenje nkira. Hanyuma nari magazi hano ngutegereje ndiro kuvuga n'undi mukobwa. Yego. Ntegereje so rutse ko ndi buze. Ako nari nzi ko wahindutse. Uzi ko kiri wa wundi? Hinduka ariko mpinduka mpindutse. Uzi ko utagiye uhinduka na gato. Ako mpinduka ko mpindurwa ni iki? Kwese ko yitwosoye ukaba umwana mwiza kubera iki cyatuma mpinduka. Uri kumva n'uko twavuganaga? Ahubwo yongera musubire. Tubane nk'amarobo. Ugiye mushaka amagambo ari kumubwira. Ni tubane nk'amarobo ibyo ushaka. Tutavuga nyine tudaciringa tugana ibintu biseri gusa ibyo ushaka nibyo nshaka tubane nk'abasaza n'abakecuru cyane turacyara abafiance wikomeza ibintu sibyo ibaze niba turara abafiance ko twara kuro no ni mara kwara nawe nzakwishura mu rya muri call ndikubona munde ari he urifashe umpindiye depire ku manywa y'ihangu izuba riri kwaka Ese ntane sano ugira ntane kimwarugira yo ubona uri kuntwara gutyo wowe nani sano ufite Kwako surprise zakunaniye nimba umuntu ajya gukora anniversary nta kintu kimwe cyagutunga Harize no kwasezana n'ibindi ibintu byose uhita wirakaza uzamuye ibiciro utangiye kuvuga nawe Nakubwiye afata telefone njye mubwiye kumukunda ngo kwari kumubwiye Gagaho turi mu muha Kandi arije nzakubaninga tukaduhurira mu rugo gusa Siko umuntu atagutungura Ubuse ngumenye nyamaze bagenda bite Wavuga ngo ndakwanze Yaba nahita nkutwika Nani gukuraho makeup Nahita ngutwika. Urinda mwe na mezi sibundi ngiye nabandihe. Mpaka ngukorere ko. Urankorere iki? Ngiye nakwatsi. Ihanaguri hano basa. Ntabyo nshaka. Ihanaguri hano. Nabyanze. Nabwo ari cyiza ko byo kumana ngo cyangwa byo giye kundogana. Ko n'undi wambuntashije n'umwe. Niki se basa nakorera kugira ngo ni ko mukunda. Niki? Niki? Tana telefone yawe. Ngwimwe cyangwa ebyiri. Zose zimpereye. Wowe nako sonja gutunga telefone. Nta kibazo kubishaka. Ngiye bingi narabikwemereye. Nta kibazo na kimwe ngiye mu mutima wanjye n'ahandi hantu ntekereza ko. Ibindi bintu utekereza zijyana zo telefone niba ari umuntu guhamagara. Baby trust me. Ntabwo ndi umuntu ubeshye. Sibyo? Kwizera kwawe ikibazo nkugeraho. Ese ko nziguhaye. Uri umunyamafuti nkabura niko sara rimwe nagushinja kubera ikintu ugira n'akana keza guza. Yesu urabona ndakana kabuka butabiza. Nose umbwaje bwiza bwawe nzi n'ubuya ho. Hari umukobwa sara wakumbwira ndi umunyamagambo kunzi ka kokoga ndakuvuga. Hari umuntu zigeze umva giye agacara akamba. Umukobwa yabura. Aha. Amba nkibivuga. Katrine. Ashira mwitabe ngo mwongere umubwire. Uyu si umugabo se? Ongere umubwire ko mukunda. Ni umugabo. Ongere umubwire. Allo? Ongere umubwire ko mukunda. Cyamubwire yitabe. Ndayimena. Uyu munsi ndayimena. Uzi ko mwitabye mushavuze. Aravuze se nyene ko yumvise ko ndi kuvuga gahita cyo cyo. Handitseho nde? Handitseho nde? Ibyo ntabwo binde. Nyine soma ni buzima. Aba wahinduye amazina nabibwirwa n'iki? Hari umukobwa uzigira 8230. Haruze. Zaremewe abagabo se? Oya, abagabo nibo bari se ni bakunda kuzifata. Hari umukobwa uzigira 8230.
mbabwire kucyo koga mutinda ku bintu bidakene ndakurambiwe ndumva nakujugunya nduba nuko na akira zijyana kiro rw'iki kindi byose byanjye utware byose byanjye bijyanye ugira iki kiri sundu akira ni pungo z'inzu zimaze iki giye n'inyo cy'ukingo kusha ntago nyanya mba muri gese ugize uko bitekereza nge ntaha muri eta naravuga muza tubane rabyanga niya mpamvu ne ko gasuzuguro ko nyine ugize ukinguri wanjye kubishaka wisanzwe nge nakosa wansangamo Umuntu gupranking'a usanze ndi kukubeshya ariko nagushaka kubyumva. Umbeshya? Yego. Uri kubwira umuntu ngura mukuru? Nabyo nagira ngo ndiye kuri reaction zawe none ndazibonye nakubonye, sibyo? Nakubonye. Ese undi rajya ngo ino game zaragira? Nakubonye, nta game ngende ngwe nawe. Nayo nta game ndi. Yo kwirirwa ukinana nabandi bakobwa. Cyakora kangubwe ngiye wahuye nanjye witonda. Hari uzakura uzahura n'inkongo bese gato gukuramo nk'amazi. Nibyo ngibyo nyifuriza. Shaka ni none niba gukukoma. Nibyo ngibyo nyine nyifuriza. Sha, nzaza kwa muganga nanjye nkakuri batire. Kali mungu mamakari. Dawu kunda na achindi tu. Nakundi bae, nakundi. Mvanyine tufu gani? Nakuya. Aha. Kumama le. Aliko si koko. Madam. Nijeji wazo kwa kufite. Kubudyo. Kigufata kigutera ihungabana no guteka ukumva kutateka cyangwa ugire nakandi karimo wakora niyo saha nje ntabwo ni namenye ikibazo ngo kimeze gite muzere ukuri n'ukurwara nta kindi kibazo mfite ni indwara ke ngo nkora wumva muri bumfite ngo wumva nashyushye n'ukurwara none si urwaye ntiwaja no kwa muganga koko nje kugushakira umuti gumuriro oya mfite imiti ngerega ndwara ndingwahe ndayize muze wihangayika oya nje ntabwo hari byo ntasobanukirwaga ntubona gukuntu mporaga ndabikubaza kuko indwara urarwara yemwe da nje wenda ntungirira impuhwe ngurantekeranye nawe ubwawe ko ndi kubona no kwitekera biri kukunanira nuko nambaraga mfite muze nuko ngwaye kandi uyihangayika kujya kwa muganga ntago ari ngombwa rwose ibintu ngwaye ndabizi none si urukumva urukuribwaye muze nzakira humura nahantu ndibwa nyine nambaraga mfite umubiri wose ingingo zose washenjaguritse ntabwo ndiho pe nusuraraga urukurota nabi Habaga igihe urose uri gusimbuka imikingo bugapfa bugaca washenjaguritse. Ntabwo ari ibyo reka. Muze indwara ngo wenda yizirika. Bumura. Si yo ndwara idakira igihe yaguhereye n'indwara kinigatike. Wazakira. Kugeza gihe ki nje rero nje ndarambiwe. Nusurandambiwe. Nimba wumva kugwaye. Aho nyine haguruka tuje kwa muganga. Uyu ariko kwa muganga byihorere na None si ejo nuhirimira hano bazagira ngo ninje kwishe. Cyo nzaba nyine ndwaza. Oya. Nimba nta kandi kantu karimo. Kamporaga ndakubwanyira runyonga ngo namacenga urukuncenga. Aho bose bazahamagaye wa mwene wanyu wa mukobwa wigeze kudusura akaza akaba. Azagira ate? Aze nyine bari hano mfasha uturimo. Oya. Niyo ndwarusha urwaye nshaka kwimenya cyangwa nimba urukumba ingwara ikomeye tuje kwa muganga bakuvure bikire waritse ibyo kwa muganga ariko sinakubwiye ko nyinse uze nyirarunyonga ndawugeje bunde warasote bona ugiye kuruka meze ntimba nukuruka ni igici cyari kije cyatumye turubwanga cyane byari byizanye. Rega wihangayika nyine indwara ndwaye. Nyine ndi mu mihango niyo mpamvu ntamboraga mfite kandi. Abambase uko byakuryaga si ko bitandukanya nuko. Nyine birahinduka kubera umubiri. Amva. Nukuri. Uko no ntamboraga mfite. Umba rero. Gira ambara. Kanze ubwo nta kundi kankiyemeze kangushu uroga gashushe cyangwa
ngo ngushuwize ukarabe wambare tuje kwa muganga. Nta kwa muganga. Kabari ko ntabugiye kuzapfira mu rugo bazajya ngo ninje wakubyagije cyangwa. Sinakubwiye ikintu ngwaye itunda ubwo nuba nshaka kubona ijyana. Kibonye amyokato. Irashira yewe. None si ko buri mukanyu uhora uryamye uhora uryamye reba ukuntu watangiye kugwengera. Aha wa iritama ryabaga rigeze inankirye intunu none reba wahombanye muzangiye ko ndyamye nge na aha cyonga aho rero baje cyogenda uzo mfite serere ubwo se ubwo turarya dutera kandebe muzangiye mfite serere sinzi kongera mu kandi serere si kandi nako rero nagwe ntabwo urakomeza kurwara guca nk'uruhinja Nasi ejo ubwo nzaba wenda na araho natirimukiye nyegura nera nkunyeguye gato nkungure sinzabishobora n'ambura yego nanga ho ndamara ku kureba nande ndi kujya cyo gira rero mera nkugaganyutse ego mama rero a mera neza se ehe kuba baya barwaye bangahe muze ariko rero na uraguma ku byama mu buriri iyo uryamye indwara nibwo yiyongeraga ego waruhirimye eguka urakundira iki mwana muga ahantu wabanzanye ngo kwirigara ibintu ntazi ahantu hakundira iki barumbwira ikintu kizimubona hano hantu rwampamagaye niba ramuka bagufunze koko tuzabyitwara mu dute urumvuze ngo gabe tuzaburangiye koko Abarero mbwire na nubwo uri garafere wanje ariko basi nyumva nanjye. Aka kanyu tangiye kungirira imwe. Oya none se aha nta ntukunza nako. Ariko ubuzima mbayemo wabuboze. Ntabubona. Ntabubona. Ubundi kangubwira ikintu kimwe ugomba kumenya sibyo? Ndagira ngo uje umenye yuko ari nge mukuru sibyo? Ndabizi kuri mukuru. Numenye ko uri nge wo mukuru. Uranandu tape. Eh ushiraho nakantu ko kunyuba. Ntabwo ubu ntabwo nshinzwe kunkontrola sibyo. Ahubwo wende ikintu kintu nshaka kukubwira. Ariko utano zangarura hano. No, bika ikintu nyamukuru kamarenye kubwira. Ubundi urabibona gute muri vie tu. Tumwamutse twa mukuru gute amafaranga. Gute nge tukineye amafaranga mana. Sizi mpamvu turi kwibona. Kandi vie afite amafaranga ahagije. Ni gute twabigenze kugira ngo tufate amafaranga. Icyo ngicyo cyo kuba kugumye gutekereza. Ntabyo ubanga ubanga ubanga. No sane wazatuma mukuru. Yeah? Ano wazatuma mukuru amafaranga. Bansobanure. Oya, ni inama nshaka kugira ngo tugirane nge nawe. Suri umujyango wanje. Suri umuntu suri amaraso yanjye. Yari mpamvu ngubwiye gutyo kugira ngo dutekereze kuri iki kintu. Twabona gute amafaranga biturutse hagati yanjye nawe tuyambura musaza. Kuri muzehe? Yego. Muzehe biragoye pe. Urabona. None bakangugira akantu gatoya. Nago nshaka gutekereza wenda ku bintu bijyanye no ngo ibintu byiza utekereze kuri kote zose. Nibi bitwabikora ariko tukabona amafaranga. Ugize? Mana ugomba gukura mu mutwe. Ibiki? Niki twakure kugira ngo tubone amafaranga uramusaza akaduha amafaranga. Kuri kimwe byo kuzunyibwirishwa ngahantu tuyinga muri gara muri gara. Twapanga projet twenda tukamubwira ati muzehe rero dushaka ibicere bingana gutya na gutya ko dufite aga projet dushaka gushora amafaranga natwe tukabaho. Ibyo ni byo kumbwira by'ibyo ntago ndi kubyumva neza. Twebuka dupanga umushinga tuzajya tumubwira ati muzehe dushaka amafaranga ya nangaya natwe turi kubaho. Ariko kuki turi kumva ndi kukubwira bro? Basi wenda mfate nk'ibugire pima toni banze ndi gushyira mu mutwe kugira ngo mvibe ndi kukubwira. None ibyo uri kumbwira ntari kumva. Urumva urubona turi abantu bwo kugira tukabwira umusaza ati ngo tubabarire ngo tushaka amafaranga ngo dushinge aka business ngo nukuri ku Imana ngo ibyo bintu ntago muri kino gi ntago bigikura mara. Niba wanze kuri mu mutwe mara. Niba wanze kunyumva mbira nawe igitekerezo cyawe. Nkubwiye cyangwa uracyanga. Dupange projet tumubwira duraza amafaranga. Mbwira icyo nawe twumve. Niga amatwi nkubwire kino kintu. Kandi iki kintu kirashoboka kandi twagikora. Yego. Dufite ubushobozi bwinshi cyane, dufite n'imbaraga zo gukora buri kimwe cyose ariko mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ni gute uri musaza? Tujye kumuvana mu buzima, dusigane boro. Birashoboka. Umuki? Ntabwo. Ntabwo rero uzabikora. Niba ufite ubwoba ntabwo rero uzabikora. Ariko uri muzima mu mutwe uruzura wowe. Uruzura? Muze ntabwo yatubyaye? None. Ejo amafaranga ashaka kumwica? None warasaze. None mbaye hune cyangwa ubaye hute? Urishimye kuzaza ugenda ubungira wandagarira mu mega wa meze gutyo bakabona uri umujama kandi uri fake mu mutwe wawe. Fata akantu ushimye cyo kunywa agiye kunywa. Urumva? No gusinzira direct. Nagaye byo kumujumba kugura ibyuma. No. Shaka akantu gatuye mu byo kunywa, umureka asinzire, agenda agiye, uzikene stuff. Nagushaka kuboneza man. Ndimo ndibaza niba muzera kubyaye hamwe nanjye cyane bera gutoraguye. Nico ndi kwibazamo kimwe. Urashaka kutumwica kugira do amafaranga? Niyo mpamvu rirwa hano.
amashuri biza kumara iki bro akumara icyo utambeshe koko ariko ziko burya mwica muzeye man ziko burya mbanye koko na muvandimwe mfite bro ntari bi mushaka ntumuze vandimwe aho kugira twice muzeye urumva ufite ikibazo ko cyo mutwe ariko burya nubwo amashuri ahubwo wowe ndabona ibintu wize nta kintu bikiye kukumara naramaze bro uzaje kimisagara ujye bikora ibitebo by'inyanya uzamuka bigimure mu mutura nanakikorera ariko nanakikorera bro aho kugira nice muzeye urashaka iterambere cyane aterambere ushaka sibyo bintu banywe ese sibyo no urashaka iterambere cyane arushaka ndarishaka ibyo iyo deal turayikora cyangwa tuyikora muga ntayo nkora ntayo ukora ntayo nkora ngamva mu mashi aho kwica muzeye bro ntago ngiye naze kuri ibyo bintu byayo ngo amafaranga muzeye tumwica ngaho igende ndagusabye menye impamvu iri rwano bro ibyo nuri rw'umwe unwa buri mwanya bagiye kugufunga hejuru ngo urashaka no kwica muzeye basi wemenya ko zero zawe ngaho ugende basi ndagiye bro nibona gufunga sinzaga gusura mana uzo umuntu umpamagara kuva karindaje bana nari nari kuvugana na bro nari Uje kire kicho ni kicucu mane zose bona namubwira zikuhereze yazigwaye niyo mugaze nari akoma rugomba kugira ubwenge buzima wowe oya mfite umuvandimwe w'igicucu kuri umusize afite amafaranga menshi arashaka ko tu aya fara bakajya nariya arashaje tumuhure vuba giende tufata amafaranga birangi Uyu zahora urantobanurira guco kugeza byari. Uso muzi urage ngo. Bitonde. Nzi cyo tumva ni iki koko. Ako buri munsi buri ka eh. Umba ho bigeza handarambiwe noneho. Ako surambiwe cyo wa. Narambiwe narakubwiye nti nimburwaye fati karaba ambare neza tuje kwa muganga. Ntambwiye ngo bizikiza bizakira kugeza byari. Nzi wanyanga. Ni indwara z'abagore. Mbira ni bari no kwirwaza nabyo mbimenye arega nicare nzi ngo bintu bihagaze bite eh nakaru kwirwaza itonde sha itonde there is some something that you don't understand hari byo bukwiye kunsobanura nkabimenya neza cyangwa wanyu ni babakoheje barakubwiye ngo uzagende wigwengeze kandi ubiringondera ugasarura icyo usaruramo ntabwo ukize kuko ntarugirira mu muntu urwaye ariko impuwe none nimba urwaye wazambwi ko nakubaje ndwara urwaye ntuyimbwire nzamenya urwaye iki wavuze gahoro se basi rimwe ngo ni umuriro ubu gurishye gurishye kandi aguru kurushaho guhondobera mukanyuraza apana yarunyobure se Ante kwere cyari ko. Wa mama mora wa. Ese wa mama mora ko gunde. Ate. Kwasi ya bari ngwa akire. Agiki ni cyo cyo nyine waje uzanye. Ndumva umuje barangwa niyo. We koko. Ate. Uzaje kurwarira wanyu wenda buzababwira indwara urwaye. Urumva? Kunzanira imyenda yange se ni ibiki? None nugera ukigwengeza imbere ya gakwaya akakwemerera. Eh azakoro. Ese wasaza. Bongo. Kama suti ya gabo gari ko ngabuze wagambariye rimwe. Nze nehe nibindi. Yari kirunga ni chanje. Amazi. Ah, musa muze ngo twe na bahe bazimwe mu rwanda. Singa ndega haga mazi gabagavuye. Achi. Ze wanne ngo. None si ni rukuza nani. Ah, ni utahe, utahe. Ya kubali ni wa. Munze mwambo bariye ngo. Itonde itonde harimo ishati yanjye mu iki mu bintu nguhaye yabo ndiye hehe kuko hafe shauka no ubukunguzi umba no ubukunguzi kajya ngo ntabwo yero wo guterwa impu biranuka ibi bintu bijyana nito nakubajije ikintu rwaye wanze ku kintu cy'abantu sinakubwiye ko ndi mu mihango ari ku wande imwe ukuntu zibajegezaga ntabwo ari nka gucyo Eh, etonde sha.
Shati anje koyi busari. Wande tenge. Ohi wendi wane. Wande tu wande sasa mugiye. Ndayibonye urarokotse. Fata ibintu byawe rero utahe. Are mara moya. Taho ugenda ubwira iwanyu ngo rero nararwaye ngo ubundwaye mihango. No mpamvu munukubona nta nakarimo none ugenda wigwengeza iwanyu, si byo? Ne. Muze ntarugwa ngo ndwaye. Mbwirirwe ibyo biri mu rugo. Muze ntarugwa reka ngo ntuze ndwaye. Nkorope uturamye mu nuru umugore. Nuko umva ndumugore ndumukozi wawe. Uri wowe. Wazashatse umukozi nagugira amafaranga. Uri wowe asinazanye. Aho sigeze nange ndakurambirwe. Wabere nkwinginga. Urandanye. Umuntu ararwaye ntutuma tuza ntutuma rya ntutuma ubunse wandwaje. Karyamabuye urandambuwe si. Sha. Budete. Itonde. Ubwo warandongoye sinakurongoye. Sicyo kintu ubushaka no kunyereka. Okay, muze niba udashaka ko twumvikana cyangwa unyumve. Nyine urwaye iki? Kariyo ndwara nanje yanteye urushijo urwaje iki muze muze noneho bicho byagaciye ndatwite